n'indwara ntuza ntabonera mu mubiri reka niyo nari mfite nayo yakize burundu nta yindimo ikindi ni umuntu yavuze ko agaragara ko ntapfuye mu by'ukuri icyo gihe rero icyo namubwira ngo ibyifuzo byose byo by'imana. Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mbonera gukomeza kwifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho. Ngira ngo ni mu minsi ishize nibwo umudamu witwa Vivian yagiye mu bitaro aho byavugaga ko arwaye iki cyorezo cya coronavirus. Nyuma yahagerejwe mu bitaro na makuru menshi yakomeje kugenda muvugwaho, na ubwe hari amakuru yakomeje kugenda atangaza mu majwi atandukanye hano twagiye tubagezaho. Kuri uyu munsi rero nk'uko bigaragara ku byangombwa bye, biragaragara ko uyu munsi tariki 16 Gicurasi yasohotse mu bitaro ndetse yakomeje no kuganira namwe mu bitangazamakuru byano mu gihugu cy'u Rwanda. Mubo baganiriro twabashije nanone kongera kubona amajwi amwe namwe atandukanye. Tugiye kuba dukomeza tubareka mwumva ikiganiro kirambuye yagiranye n'umwe mu banyamakuru ba hano mu gihugu cy'u Rwanda. Tunakesha iyo nkuru aho yagiye atangaza ukuri kose ku byamuvuzweho ubwo yari mu bitaro. Hari amakuru atandukanye yagiye avugwa, bivugwa ko yaba yitabye Imana azize kino cyorezo cya coronavirus, ariko nanone batangaga ayo makuru bakagenda bongeraho n'ibindi nyine mu rwego rwo kugira ngo bakabirize iyi nkuru. Ayo ni amakuru mwakomeje kugenda mwumva by'umwihariko gukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Tugiye kuba tubareka mugende mwumvamo bike, ari na kariko nanone tubareka mugakurikira noneho ikiganiro kirambuye kinakubiyemo inama zitandukanye yagiriye abantu hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse anahereza ubutumwa bukomeye cyane abamwifurije yapfa ubwo mu minsi ishize byakomeje kugenda bivugwa. Nibyo tugiye kwareka mugakomeza mukurikirana muri no nkuru yacu, namwe ubwanyu mugenda mudwereza ibitekerezo byanyu bitandukanye mwumva izo nama yagiriye abanyarwanda, munatubwira ese koko birakwiye ko abanyarwanda bakomeza kujya bakwirakwiza ibihuha banavuga umuntu nabitewe nuko hari ikibazo runaka giyemo. Ibyo ni ibitekerezo bitandukanye murakomeza kugenda mudusigira, ariko kandi nongera kukwibutsa ko gukomeza kubana natwe byoroshye cyane ari ukureba handitse subscribe hasi mu magambo aturuka kanda 5/5 ukajya ukomeza kubana natwe. Reka tudatinze dukurikire amwe mu majwi atandukanye y'uyu mudamu yakomeje kugenda ajya hanze ni nyuma yahaviriye mu bitaro, ndetse anashimira Imana na leta y'igihugu cy'u Rwanda kuba yaritaweho akaba arinze asohoka mu bitaro akiri muzima. Tudatinze reka tubareke mukomeze mubikurikira, naho ngiye ni mu kanya gato cyane ndagaruka mbagezaho n'andi makuru atandukanye nk'ibisanzwe abakomeje kugenda avugwana mu gihugu cy'u Rwanda. Yapfuye nyine ndabizi nabimenye nimwishe nyine rega uriya mugore yageze ikibazo yabanje kwihisha imumaramo iminsi atagiye kwa muganga, urumva yagiyeyo yarangije kugera mu biha, noneho urabona asanzwe ari munini cyane, urabona ibiro afite, asanzwe arwaye sida, yarasanzwe arwaye umwiji ayimini inuzo impyiko, yarasanzwe arwaye diabete pressure, ibyo birwara byose yarabifite, reba n'ibiro yarafite. Noneho korona iraje nkayo akagiye kwivuza ayicecekeramo, ahubwo kanze nkoheza akantuza ajye abwira abantu ngo bagende banduza abantu mu gipangu. Ubonye niba ibyo bavuga ari byo koko yari umwana mubi, kimwe no kwenda bambeshyera ntiwamenya, gusa nyine yipfiriye tu. Mwiriwe neza amakuru se naho sirikirasiyo bari gusirikiza ngo napfuye sandi muzima meze neza rwose, umva nyambone santere te Rwanda inyitayeho cyane, abaganga banyitayeho, abadokteri inzobere, nta kibazo na kimwe mfite. Uvuga ko mfite indwara ajye kubaza rwose, no kuva navuka n'iyi ndwara ndwaye y'icyorezo kandi nayo numva irimo iba disipari mu gihe gitoya rwose iraba yashizemo, kuko meze neza nta kibazo na kimwe mfite. Naho ibindi byose biri kuvugwa ntacyo bintwaye, nta n'icyo byamungabanyaho, kuko amagambo baravuga bigashira. Hari amakuru akomeje kugenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, tubona ko inkuru nziza ushobora kuba bavuye mu bitaro. Amakuru niyo cyangwa
ni nka bimwe byigeze gusakara mu minsi yashize. Iyo. Hanyuma se ku makuru yaba yaracicikanye bavuga ko waba ngo utameze neza, sinzi nimba yarakugezeho, ndumva nabyo yarigeze kugira icyo bivugaho mu majwi atandukanye nabwo yakomeje kugenda acicikana hirya na hino. Nameze neza gute? Abivugwa ko waba utameze neza ngo icyorezo ngo cyaba cyaguhitanye, ibintu byinshi byagiye bikuvugwaho ubwo wari urembye. Ariko ibyo ngibyo mpamvu za minisante urwego nari nguru umutwe mu nshingano rwarabivuguruje kandi n'ubundi urabibona ko nta pureme mu buzima ndiho. Wowe se abo bantu nta mesaje wabagezaho, kuko urumva biriya ntabwo ari ibintu byiza. Ubona bikurikiye njyewe ni nk'umuntu wagwifasha arakubika avuga ko afite amakuru yizewe. Ntabwo ari amakuru yizewe kuko niba yaravuze ko mfite izindi ndwara ntuza ntabwo ngira mu mubiri. Reka niyo nari mfite nayo yakize burundu nta yindimo. Ikindi ni umuntu yavuze ko kagaragara ko ntapfuye mu by'ukuri. Icyo gihe rero icyo namubwira ngo ibyifuzo byose byo by'Imana. Ikindi mugomba gukosora nta kabari nigeze ngira ngewe rwose. Ayo makuru nayo abantu benshi bakomeje kugenda bavuga, na bamwe bakemeza ko hari inzoga zimwe na zimwe bahaguze, hari n'amajwi yagiye akomeza kugenda acicikana avuga ko icyo navuga n'ubundi niba uri umunyamakuru yasobanukiwe ukwiye gusobanukiwe ku bintu byose. Niba nta rwego rw'umutekano rwabitangaje, inzego z'ibanze ntizemeza aya makuru ko mfite akabari ko k'iwanjye, kuko numva ni iruhande rw'umurenge neza ntabwo natumwe akabari, inzego z'umutekano zaje kubimenya. Ikindi muri iki gihe cya lockdown abayobozi bazungukaga impande n'impande, ntabwo rero banarirwa kumenya yuko koko mfite icyo kibazo. Birumvikana ko ni ukuvuga ngo ayo makuru yavugaga ko ufite akabari ntago ariyo na gato. Ntabwo ariyo nibuha, kuko nta rwego na rumwe rwigeze rubyemeza, ndetse nta n'uvinjiye no mu nzu, kuko numva ko yenda kuba mfite akabari baba barinjiye mu nzu bakakabona. Ikindi mukosoraho cyane, ntabwo njye nigeze mfatwa mvuga ngo nafashwe, umuntu afashwe nk'umurwayi, bamfatiye mu cyuma banjye bamfasanga ndwaye. Ahubwo nagize gute, njye nagize ubushake bwo kwipimisha ku bushake, abari njye bihamagarira ku bushake bitewe n'uko nabonaga inkorora mfite idasanzwe kandi turi kubaganira ku bimenyetso. Nuvanga urabona iyo ikibazo nka kiriya kibayeho n'amagambo bita bigenda bisakara, noneho na tekinoloji yaraje, imbuga nkoranyambaga zaraje, abantu bagahita batangira gusakaza n'ibihuha hirya no hino, ugasanga mu minota mike cyane inkuru uko yatangiye yamaje guhinduka. Nuva ariko icyo wabwira abanyarwanda ni uko nta kabari wigeze utunga. Nta kabari natunze rwose, kuko mfite akazi nkagira na bizinesi zimunze zihagije. Murakoze cyane kandi murakaza neza mu muryango nyarwanda, twizere ko tugiye gukomeza gufashanya n'ubundi nk'uko byari bisanzwe, tugakomeza no gukora tunirinda kino cyorezo cya coronavirus. Wagira inama y'uko bagomba kwirinda ibintu atari byiza kandi bitubaka. Ni nabyo byiza batangaje, byatumye bijyana mu gihombo, bapima abantu benshi batandukanye, basanga bose bari negatifu, ntawabonye nanduje, ntawabonye nagize gute. Ubwo rero ibyo byawe biteza impagike rwose, abantu baje kuguha abahungu bakurikiza inama bahabwa. Birumvikana, murakoze cyane. Tunizera ko bya bihuha byose rwose ubishize ku musozo, tubashije kukuvugisha wowe nyir'ubwite, uduha amakuru y'isoko. Ubwo birumvikana ko rwose ibyo bihuha n'ababa barabifashe nk'ukuri bari bubashe kubisobanukirwa, bamenye ukuri nyako, nta kabari wigeze utunga kandi witaweho n'inzego zibishinzwe kugeza usohotse mu bitaro. Numve ko uwagira ikibazo cya korona wese ubuvuzi burahari buhagije, kandi abaganga barahari babizobereye, ndetse bakira abantu neza bakabitaho. Murakoze cyane kubw'akanya muduhaye. Yapfuye nyine, ndabizi, nabimenye, niyimwishe nyine. Erega uriya mugore yagize ikibazo, yabanje kuyihisha imumaramo iminsi atagiye kwa muganga, urumva. Yagiyeyo yarangije kugera mu bihaha, noneho urabona asanzwe ari munini cyane, urabona ibiro afite, asanzwe arwaye sida, yari asanzwe arwaye umwiji, ayimini intuzo, impyiko,
yarasanzwe arwaye diabete pressure ibyo birwara byose yari abifite reba n'ibiro yari afite noneho korona iraje nk'aho yakagiye kwivuza ayicecekeramo ahubwo kanze nkoheza akantuza ajye abwira abantu ngo bagende banduza abantu mu gipangu ubonye niba ibyo bavuga ari byo koko yari umwana mubi kimwe no kwenda abamubeshyera ntiwamenye gusa nyine yipfiriye tu mwiriwe neza amakuru se naho sirikirasiyo bari gusirikiza ngo napfuye sandi muzima ameze neza rwose umva yambone santere y'u Rwanda inyitayeho cyane abaganga banyitayeho abadokteri inzobere nta kibazo na kimwe mfite uvuga ko mfite indwara ajye kubaza rwose no kuva navuka n'iyi indwara ndwaye y'icyorezo kandi nayo numva irimo iba dispari mu gihe gitoya rwose iraba yashizemo kuko meze neza nta kibazo na kimwe mfite naho ibindi byose biri kuvugwa ntacyo bintwaye nta n'icyo byamungabanyaho kuko amagambo baravuga bigashira.